Sara amenyana n'umuhungu kuri internete nuko biyemeza kujya mu rukundo hanyuma kandi biyemeza no kuzabana. Umunsi umusore yaraje kureba Sara, Sara yakoraga mu bitaro, nuko araza ahagarara hanze yabyo ariko aza ari mu kagari. Afata telefone arahamagara ati rwose mukunzi wanjye ubu ngubu naje kukureba kandi ndi imbere y'ibitaro ukoreramo. Kobwa nawe akajya ahamagara ati none se kuko uri seriye koko sheri waje kundeba? Ngo Sara arasohoka azana n'undi mukobwa bakoranaga witwaga Ogechi. Arakomeza arahamagara ati none se nanjye ko nasohotse hanze y'ibitaro ko narimo ndakureba? Umusore ati oya ndeba ntabwo uri kumbona kandi nanjye ndahangaha imbere y'ibitaro byanyu, tireba hano inyuma niho ndi. Nuko Sara arebye inyuma ahabona umusore wicaye mu kagare, bamubonye bose baratungurwa, Ogechi we atungurwa kurushaho. Nuko Sara yaraje amwakirana ubwuzu ati se mumeze mute? Umusore ati nukuri usa neza cyane, uri mwiza cyane pe birenze uko nakubonaga ku mafoto. Sara ati nukuri murakoze cyane. Ogechi araseka cyane ati bana yanjye we se burya uyu niwe mugiye gukundana se? Ati rwose pe umva niba ari ibingibi rwose njyewe mbivuyemo ntabyo ndimo. Ese ni pranka muri gukina? Ni urukundo bimeze gute? Sara ati none se wowe urashaka kuvuga iki hagati aho ngaho? Ogechi ati none se uyu niwe musore wambwiraga ngo mukundana ngo mwiza cyane? Sara ati niko bimeze nyine, ese ntabwo ari umusore mwiza ntabwo ari umugabo. Mukobwa ati ibyo byose ntago ngiye nabyibira, numva ari ibintu bidashoboka, ntabwo bishoboka rwose ko wajya mu rukundo n'uyu muntu umeze gutya. Ese bundi umeze neza, utekereza neza ibingibi n'ibyo ushaka kujyamo? Ati rwose nizere ko ari ibikino pe, turabona nyine agendera mu kagare nta kintu ashoboye. Ogechi yanga ko n'umusore amusuhuza, arakomeza amuvugiraho amagambo mabi, ariko umukobwa bari barihuriye kuri interinete Sara we akomeza kugenda amurwanirira. Icyo yarakeneye ni umuntu ufite urukundo rw'ukuri, iby'amafaranga, ibyo kuba ateye neza, iby'ingingo ntabwo arabyitayeho. Ati rwose Ogechi ureke gukomeza gutuka uno musore umenye ko ari umukunzi wanjye. Arangije rero abwira n'umusore ati uno mukobwa urimo aravuga ibigambo byinshi, ni umukobwa turi inshuti rwose umwihorere ntumve ibigambo ari kuvuga. Umusore ati none se niwa wundi twajyaga tuvugana ngo ni umukobwa mukora nango kugira inama? Sara ati yego niko bimeze. Umusore ati none se Ogechi nago suhuza se? Mukobwa ati reka reka sinago koraho njyewe, urabona izo ntoki zanjye njyewe sha zakora ku muntu nkawe, ahubwo ndagira ngo umubwire iyi ni prank urimo urakina, waje gusura umukunzi wawe bimeze gute? Arangije rero abaza Sara atari ku bundi wowe n'ibiki ubu ngubu ntabwo ajya gukoreza amafoto ngo ube wayareba se? Sara atari ko wa mukobwa urimo urashaka kuntesha umutwe hejuru y'umukunzi wanjye? Ogechi arakomeza atari kuri uno se ubu ngubu utekereza ahazaza hanyu muzabaho gute, muzagira ubuzima buryoshye gute? Ati none se ubu ngubu urabona bizakora gute, muzaryoshya ubuzima gute? Ubu se akantu kose uzagenda umucunga urumva uzabivamo? Iminsi y'akazi yawe se uzajya ubanza umujyane koga bizajya bigenda gute? Ati reba filime y'ubuzima bwawe. Sara ati rwose umva Ogechi ceceka kura amagambo aho ngaho se? Umukobwa arakomeza ati ntabwo ngenda ceceka ndakomeza nkubwire. Ati uyu muntu udashobora gutembera urabona uzamugira umugabo wawe gute? Sara ati ibyo byose wavuga menya ko ari umukunzi wanjye kandi ari umuntu nk'abandi. Umusore ati rwose rata Sara umbabarire umukunzi wanjye, ntabwo ushaka kuba rwose nagutesha umutwe cyangwa ntume uno mukobwa gutuka, ariko wihangane. Sara ati ndabizi ariko se noneho kubera ko utigeze umbwira ko ukoresha akagare kugira ngo ube wagenda? Umusore aravuga ati urabona nyine ndagira ngo ubanze umbabarire imbere ya byose kuba nakwisobanura. Ati byabaye nari nzi ko nzabikubwira umunsi tuzahura. Sara ati ariko wakabaye warabimbwiye mbere nkaba mbizi. Ogechi arakomeza ati buretse ariko murimo uravugana ibiki bundi? Ubundi ndabona wazanye n'amarabya aho ngaho, nibyo kumaze iki ushaka no kumuhurura bose? Umusore yitwaga Syntex. Umusore ati rero ngiye urabona nyine nazanye izi ndabo, uru rurabona ruzaniye umukunzi wanjye Sara. Umukobwa arakomeza arasakuza ati ibi bishoboka gute koko mana? Sara ati rata nyihera ururabo rwanjye, urakoze cyane rata. Umusore ati none se urarukunze se? Umukobwa ati nukuri ndarukunze rwose. Umukobwa arakomeza ati noneho ndumiwe pe. Ati urabona ngiye rwose ndamukagize umukunzi, agomba kuba ari umuntu utembera neza afite akazi keza, ariko uyu nguyu urabona ari ibiki noneho kandi? Ngiye ni umugabo nifuza pe, naho uyu nguyu ntabwo mwifuza. Ati ngiye ndagira ngo mwirukane nonaha ngaha mumva imbere agende. Sara arakomeza ati ariko wa mukobwa uri mu biki wacecetse ubundi wabaye iki? Nuko bakomeje gutongana, umukobwa arakomeza arambwira ati ngiye ndimo ndakugira inama kugira ngo ugire amahitamo meza. Sara ati oya ntabwo urimo urangira inama ahubwo urimo urantesha umutwe, uyu ni umukunzi wanjye ndeka twigire mu rukundo. Umukobwa arakomeza ati rwose umukunzi wawe ntabwo ashoboye. Ati nawe rwose Sara ndagira ngo ube wabitekerezaho neza, kuko wambwiye ko igihe uzaba washinze urugo rugakomera nanjye uzaba ugenda umfasha.
ni gute bizakunda urabizi ko ibyiza kuri wowe nibyo byiza byanjye none urabona bizagenda gute niyo mpamvu ndimo nakugira inama ngo mureke ati so ngo kuko urabona njyewe nzajya mfata ku mushahara wanjye nkagufasha kuba watunga umugabo wawe Sara ati uko byagenda kose umenye ko ari umuntu nawe akwiriye ibyiza akwiriye urukundo rwose ntago nibaze cyakubayeho njyewe ndamahoro meze neza n'umukunzi wanjye mureke sintexe ati rero noneho ngiye nagira nkubwire ko rwose Sara niba umwifuriza ubuzima bwiza nagira nkubwire ko rwose azabaho neza nambira umukunzi nagira nkubwire ko rwose shoboye gukora ndubuga amaguru yaba adashoboye mfite umutwe mfite ubwenge mfite n'amaboko Sara ati niko bimeze rata umukunzi wanjye arashoboye ashoboye byose mukuru amagambo rero rwose Sara arakomeza abaza umusore ati ariko ubundi kwereka utabimbwiye hakiri kare koko Sintex ati rwose nange ndabizi ariko wongere umbabarire ndabizi ko ntabikubwiye nimvuga ko niramuka nkubonye aribwo nzabikubwira kuko wenda nanifite ubwoba ko nirwikubwira mbere utazanyumira umusore aravuga Sara ati ariko akabaye warabimbwiye n'ukuri aya magambo yose n'umukobwa arimo aravuga ntago yaba ari kuyakuvugaho umukobwa rero ogiciye arakomeza ati umva rwose wa mugabe noneho ibyo mwavuganye birahagije nushaka wigendere utuve imbere ati rwose reka wenda nifatire mugenzi wanjye twigendere tugusiga hangaha nawe wigendere reka tugende sha nuko rero geci yaragiye ajya ku kagare k'umugabo washaka no kuba yamucunga rwose ngo amukuri n'imbere y'ibitaro Sara tindekera umukunzi ari kuri murakora ibiki wandekiye umukunzi ugece atari ko uri murambuza gukura uno muntu hangaha imbere y'ibitaro by'abandi wa muretse akava hangaha akagenda Sara ati uri muranesha umutwe kandi n'ukuri ogeci wa ndetse n'umukunzi wanjye ubundi koko atari ko nge ndimo ndagushakira ubuzima bwiza kugira ngo uzagire urugo rwiza uzagire umugabo mwiza ushoboye Sara ati ndekera umukunzi ogeci arakomeza rwose ashyiramo imbaraga ngo yamukuraho ngaho musore ati muye muretse buretse nawe Sara ati kandi nanone nawe hagarika kuba wamurira ku mukunzi umukobwa arakomeza rubona ati nge ndimo ndagufasha ariko kugira ngo ubuzima bwawe buzagende neza ntago rwose umuntu mwifuza mu buzima bwawe ko bakomeje gutongana batonganye n'umusore Sara ati ndeka ubwanjye izo namaze ntabwo nzikeneye nge nikenera urukundo ndashaka kujya mu rukundo ibyo bigambo bye ntago mbyitayeho Sara abwira umusore ati rata umbabarire kandi wihangane kuri bino bigambo n'umukobwa arimo aravugana imyitwarire arimo aragira Sintex rero ati rwose nange ndagira ngo nange umbabarire kuba ntarabikubwiye bikaba bigeze aho bigutesha umutwe gutya Sara ati ahubwo ntabwo ukwiriye kuba wansaba imbabazi icyo upfa nuko turi mu rukundo upfa nuko uri umuntu nk'abandi icyo upfa nuko nanjye kandi mu rukundo gusa nyine wakabaye warabimbwiye Sara arongera amusubiriramo ati ni ukuri rwose uri mukuri ariko nari mfite ubwoba ko nawe nzakubura ati kubera ko ubuzima bwanjye bwose mbubayemo gutya kandi nanone nagerageje kuba nashakisha abakobwa benshi ngo mbe ndebe ko nabona abo mugore ariko byaranze uwo twabonanaga wese akambona ahitaga nyanga umusore aravuga ati rero kubera iyo mpamvu nahisemo kuba nashakisha umugore kuri interinete ngo wowe n'umukobwa tuzahurira zankunda tanzi hanyuma tuzahure nyuma nzarebe nabwo ikizakurikiraho ubwo icuka byumva byose akagenda baterekira inyora aho ngaho ariko Sara we yari yiboneye umukunzi ibindi byose ntago abyitayeho arakomeza ati ngiye nakubonye rwose ku mbuga nkoranyambaga nifuza kuba nakubwira ngo tujye mu rukundo ariko nanone narabikubwira binyemerera gusa nagiye mbibwira abantu bose bakambwira ko hari wenda bitazakunda gusa n'abandi bose nagendaga mbere ku kuntu nteye kuri interinete bamara kwibona byose bakanyanga impamvu we nabiguhishe umusore arisobanura ati rwose twarahuye mbona ukuntu uri mwiza kandi numva ukuntu ufite amagambo meza y'urukundo ukeneye urukundo numva afite ubwoba ko hari umunsi umwe nawe nzakubura kandi umbabarire Sara ati rero rwose urambwiye amateka yawe ariko nanone ntacyo gutinya ahangaha wakabe warabimbwiye n'ukuri njye cyonze nuko umuntu wese kuri njye ni umuntu kandi umuntu wese kuri njye afite icyo ashoboye kandi uri umuhanga ntago uri umuntu ukeneye abandi kugira ngo ube wabaho uri umuntu wihagije kuba wabaho n'urugo warushobora kandi ufite n'ubuzima bwiza ndagira nkubwire ko bino bitaro rwose ushobora kuba wazaza tukana kuvura tukagupima tukareba niba ibintu byishoboka ko wazanakira dushobora kuba twareba rwose ukuntu umubiri wawe uteye ukuntu ingingo zigenda zikora ukaba wanakira Sara ati koko se Sara ati niko bimeze n'ukuri Sintex ati rwose noneho Sara n'ukuri urantangaje uri umuntu utangaje ogeca atari ko noneho rwose mwakomeje kuvuga avuga aho ngaho mwagiye Sara ati ariko wowe uri mu biki waretse nkiganira n'umukunzi wanjye ubwice atari ko mwavuganye mwarangije reka noneho tumwirukana ava aha ngaha Sara ati nyamara rwose ni uko n'ifuti yanjye urimo urantesha umutwe
urimo urambangamira ati ndeka niganire no mukunzi wanje umukobwa ogicara kubaza ati ntabwo ngiye numva ibyo urimo ariko nanone saratirata umva mukunzi uramukobwa n'umwitaho ngo umve ibigambo bye musore ati nokuri se koko uri serieuse ntabwo usigira ndeka sarati ni gute ibyo ngibyo nabikora se kandi ndagira nkubwire ko urukundo rureba ibirenze by'amaso abona ngiye cyo ndimo ni mu rukundo amaso mfite nayo urukundo ibindi byose ntago mbyitayeho musore ati nokuri rero rwose urakoze cyane noneho sarati ntabwo kuri kuba washimira huko reka twigire mu rukundo umbere umukunzi ogeco gakomeza gusakuza ati ibyo bintu byose ntago mbishaka ntube wanyitegereza ntube wankora ntube wanamvugisha wa musore we ntabwo ngiye ngukene ntabwo we nakwemera ati kandi urimo urashaka kuba watesha umutwe umushuti wanjye Sara arakomeza rero wabwire rwose Sara ati ubundi ni gutuye umuntu uzajya umusohokana kuko uzaba ugenda umucunze mu muhanda ahantu hose ese uzashaka umuntu umuko uzajya umusunika bizagenda gute umushahara we nuko rugiye kuzapfa ubusa kuko uzajya uhemba umuntu umusunika atari ku bundi kuca atagenda ati ese ubururo wo mugiye kuzajya mwufata amafoto muri mu birori muri mu rukundo bizagenda gute uzajya ubya prodding abantu bahita baguseka ati rwose noneho urabizi ko nsanga ngufasha ariko rero ubu ngubu nta kintu nzagufasha ntabwo bishoboka ntabwo mbishaka ati none se ubu ngubu noneho iri gare niriramo kari nashaje uzamugurira irindi bizagenda gute yakomeje kumubwira ni kose byucanege ati rwose umusore mureke ahubwo wenda nzagusengera we wabona ubundi arakomeza rwose abwira umusore ati umva uyu mukobwa nushaka kumureke nta gakene kuba yashaka umugabo umeze nkawe sarata ariko uri mu biki ugice wacecetse umukobwa ati nago ngiye mbyumva rika umusore arakomeza ati nge nshoboye rwose kuba nakora uyu mukobwa ni nge uzamwitaho kandi nzamwitaho neza wagacati wabigenza ute se wowe ati birabye ubunda bikuye hehe musore ati izi ndabo ureba nge nizo naguze ni ndabo nziza cyane urabona mukoreshereje sara ati nokora ahubwo urabona rwiza cyane ngiye nana rukunze ahubwo sintexi mukunze wanje ati ndabize rwose ko bishoboye musore ati nokuri nanjye nzakomeza nkushaka indabo nyinshi cyane nzakomeza nkwitonga ushimishe urabizi ko ashobora kuba nakorera no kuri interinete ibintu byinshi cyane bidasabye amaguru ati ngiye mfite studio mu nzu nkora ibintu birenze rwose sara ati ibyo ngubyo ntagara ibyo nitayeho kandi ngufitiye icyizere ratahumura wikomeza kwisobanura kuri uriya mukobwa ahubwo reka tube twajya ahantu mu karesitora tube twanywa icyayi tuganire neza umukobwa arakomeza arabarwanya ariko nanone sara nawe akomeza arwanirira umukunzi we atirata reka twigendere naho uyu nguyu arimo aragenda gutesha umutwe kandi ntabwo mbikeneye uri umukunzi wanjye bataragenda rero sintex arabanza abaza sara ati buretse hari akantu gato nshaka kuba nakubaza sara ati ni ukuri kambaze ati nkeneye neza kumva nizera ko utazigera usiga mbere yuko tuva ahangaha sara ati ni ukuri rwose ntabwo nzigera ngusiga nta mpamvu yo kubihangakira ibyo ngibyo icyo nkeneye ni umukunzi nta kindi nuko rero umusore yagize gutya akora mu ikote afate impeta yari yayizanye yayishyize mu ikote ry'aho yicaye arabwira ati sara we ni ukuri ndagira ngo nongere unyizeze ko utazigera nsiga ati rwose ni ukuri ntabwo nzagusiga nta hantu nzigera njya ni ukuri umusore yakuyeho impeta ya fiyansaye arangije arayifungura amubaza ati none se sara we ko numvishe uri umukobwa mwiza urabyemeye ko koko uzambera umugore will you marry me ogeci araseka cyane turanyemeje none wape noneho ndemeye kuva navuga ati mbega imana none iri ahangaha ese none ubu ngubu koko agenda guhita kuproposa nonaha arakomeza ati noneho rero ko nshimye ko ugiye kumuproposa urapfukama gute urayimwambika ute ko abandi basore babanza bagakubita ivi hasi sara atari ko wa mukobwa waretse wowe umukunzi wanjye akanyiproposa atirata syntax rwose ndabyemeye pe nukuri nzakubera umugore rwose uko ubishaka kose syntax ati koko se uri serieuse sara ati niko bimeze ndi serieuse ndakomeje nzakubera umugore umukobwa gace arakomeza arabirwanya ati ntabwo ngiye mbyemera ati ngo vuka amasi imbere ye turebe noneho sara atari ko wacecetse wowe umuntu akanyiyambikira impeta ati ibi ni ibihe byiza cyane nategereje cyane kuva navuka mbonye umukunzi ugiye kumproposa noneho urimo urabirwanya umukobwa arakomeza arabirwanya ati ntago nabyemera nuko rero umusore agize gutya arihengeka mu kagare ashaka kuba yapfukama uko abishoboye sara ubwe aripfukamira ati ngenda gupfukamiye rwose yinyambike pfukamye mu cyimbo cyawe ngaho yinyambike nuko umusore amwambitse impeta ya fiyansaye nuko sara yishimye ati imana yanjye nanjye nambitswe impeta nziza cyane kandi ihenze nyambitswe n'umuntu nkunda ubu ngiye mu rukundo umbaye umufiyanse ati noneho ubwo reka twigire muri resitora twinywere icyayi tunezerwe niganire n'umufiyanse wanjye ogeci arakomeza arasakuza cyane ati mana yanjye noneho rwose muranyumije pe yari yabaye nk'umufana aho ngaho uri kurwanya ibintu gusa akantu kose bavuze akakarwanya
ati rwose umva Sara we uri muri jyana mu muriro pe ubuse bizagenda gute Syntex rero yarashatse kuba yahaguruka kobwa ati umva tuza buretse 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 utagwa hasi gye niboneye umukunzi bindi nago byitayeho tunganyura rabonese ati rika tugende nkujyane muri restora usora ati umva buretse mbaga hamagara ishuti yange hangaha ugaca ati nge rwose nakoze uko nshoboye pe nakomeje kugira inama wiyahuye mu muriro nakomeje kugwagarika rwose kuba wasezerana no muntu none wabyanze ubwo ntusagira icyumbaza kuri bwo komeza baratonga na umusore no arahamagara tumva ndagira ngo rwose ube waza none kubera ko umukobwa yanyemeye impeta nayo mwambitse ndagira ngo ube waza reka turi bo yarahamagaye ni muntu ki nuko yazanye imodoka nziza gutyo umusore yari umukire amaze kubona rero ko umushoferi wahageze ati rwose ndagira ngo ubwire ko ngubu ari byishimo umushoferi ndagira nkubwire ko no mukobwa mwiza turi kumwe ufite ururabo yabyemeye ati yabyemeye se ko kwati cyane rwose yabyemeye pe atungu noneho tujye kwa twapanga gusezerana nawe vuba vuba ugeshirira kubaza ati rwose umva nawe wa mushoferi we uyu muntu yanesheje umutwe pe ati ndagira ngo umudukurira hangaha umujyane vuba nuko rero umusore nuko yahagurutse ava mu kagare sararumirwa si tangira kugenda ahagarara neza impana yange ibi nibikiza kandi numiwe pe se urahagarara bimeze gute uri mu mwuka imana iragukijije bigenze gute se uratambuka musore ati yego nyine ndatambuka ntubiruzi se burashobora kuba nagenda ntabwo rwose nkoresha akagare nk'uko narimbirimo narindi mu mikino nende kugira ngo ndebe koko nkunda by'ukuri gukeneye urukundo none nabibonye ni rwukeneye sarati imana yange se koko none ndumva nabuze ukuntu nabivuga nabuze ukuntu nabifata bimeze gute ku musore yakomeje kugenda yiyerekana aterere rwose ni ingingo zange zose ntago ari n'ubyibeshyo ndatambuka neza nuko sarishimye arangije barahoberana ati numva narira ndumva gahinda kanyishe n'ibyishimo ndumva amarira y'ibyishimo arimo arashoka ntago numva gukuntu nagukunze ukuri none burya uragenda koko umusore arakomeza aravuga ati nge nagiye mbwira abantu benshi cyane ko nabonye umuntu nkunda barambwira ngo burahari n'amafaranga yanjye nshakaho nuko rero mpitamo kuba nakwigira umuntu wanyuma hanyuma y'abandi w'umukene kandi udashoboye nuko rero ugece noneho yatangiye kugenda aseka ariko ibigambo yavuze byose babibonye umusore arakomeza aravuga ati nge naketse ko numbona uhari nawe wenda ushobora kuzanyanga wenda akaba ari amafaranga ushobora kuza unshakaho gusa cyangwa se kwinezeza gusa atari kujya mu rukundo rw'ukuri ati ndakwinginze umbabare kuba nakoze ibi ngibi Sara ati ntago rwose ukuri kuba wansaba imbabazi ibyo wakora byose nzi kuri umuntu nk'abandi kandi ngiye nkeneye urukundo ugeca atangira kugenda yisatsatsatsa ati ratashana ari mbizi ko ari buranka pe umva ngiye rwose ibi ngibi ngenda mbibona ahantu henshi cyane kuri interinete babikinnye ibintu nk'ibyo ngibyo atangira kubeshya beshya kandi ntabwo yavuze ngo ni buranka ahubwo yari yamwanze by'ukuri bya nyabyo ati rwose ngiye numvaga ko ibintu yabipanze pe Ranjira basa umushoferi ati none se uyu nguyu niwe poste wawe se umushoferi ati wese uri murambaza iki kandi atangira kuba yashaka kugutereta umushoferi nawe aturora nyine ngewe nitwa Ogechi uyu nguyu Sara ni inshuti yanjye twagendanaga mu kazi ubu rwose agiye kuba yakora ubukwe ubuse wowe ntabwo ukeneye umugorera Syntex irati rwose umva Sara ndagira ngo ushimire cyane kuba wemeye kundwanirira ibigambo ramukobwa mvuzeho byose wandwaniye ishyaka ukuri uri umukobwa mwiza ati rwose wahagaze iruhande rwanjye naba nicaye hasi ndetse n'ubu ngumpagaze nukuri umusore arangije abwira umukobwa ati harya wambwiye ngo uri umunasi ngo uri umudogiteri uri iki umukobwa ati urabona nyine ngenda umuforomo muri rivuriro tumwe infirimiyeri muri rivuriro umusore arangije abwira ati rero rwose wowe ibi bitaro ntabwo ukwiriye kuba wabikoramo arangije abwira umushoferi ati ndagira ngo ugende uzanire diregitirise wabo dogiteri mukuru aza ahangaha nuko rero shefu mukuru nuko yaje ati umva Ogechi urasebye pe frestasi urasebye umusore yararangije araza ati diregitirise jenerali uyu muntu wamubonye ukuntu ari umuntu mubi afite umutima mubi umuyobozi ati namubonye rwose ari umukobwa mubi cyane atari kumbwira ubundi muyobozi ni gute tugira abantu b'abakozi bafite umutima nk'uyu nguyu muri ibi bitaro ati se ubundi mukobwa ni uku nko gufata abarwayi se ni ukubabwira nabi Ogechi ati rwose wumva ntabwo ari nk'uko mbigenza mbafata neza nkababwira neza atangira kugenda abeshya abeshya umusore ati ibi byose urimo uravuga rwose ntabwo ngiye mbyitayeho sha diregitirise ati ariko ibi bintu wavuze byose urumva bitakwagije no mu mutwe ubundi ni gute wita ku bantu ni gute ubatuka ni gute ubafata ni gute ubabwira utabashije kuba wambwira neza umusore ati rero n'umukobwa ahubwo tumwirukane muri ibi bitaro ntabwo akwiriye kuba yanakoramo sara ati ariko mu mubabarire pe niwe umwirukane Syntex ati umva ntunyivangeho rwose ngo ne kwirukana n'umukobwa oya ibyo ntubyivangemo ntabwo biri mu rukundo rwacu ibyo biri muri business zanjye uyu muntu ntabwo namwemera ati nagira ngo nkubwire ko bino bitaro ni ibya papa wanjye umuyobozi mukuru nawe yarumiwe iby'umukobwa yakoze niba naniwe kwita ku muntu muzima uri mu kagari
Sara umurwayo udashobora no kujya kuri we si abigenza ati rwose umukunzi wanjye Sara wibyivangamo musore ranje abwira umuyobozi ati ndagira ngo rwose n'umukobwa umumpera ibaru wimwirukana ahubwo ugica ati rwose mumbabarire pe nzagerageza nsisubiraho nzitwara neza n'ukuri ntago ndibona kandi kaze buse ndabaho gute nunzwe n'agakayi ndi mu ngozanyo umuyobozi atumva uzabona kandi kaze pe ariko hatari muri bino bitaro kandi none uzahora n'umukunzi wawe mwiza ushaka w'umukire ugica ati ko mwambabariye koko umuyobozi araseka ati ibyo byose urimo uravuga shaka byarangiye wirukanwe n'umuyobozi mukuru nyiri bitaro ubwo ntacyo twarenzaho nuko bose bamusetse arakomeza n'inginga ati rwose ubu ndatangiye kwibaza ukuntu nzabaho nimubabarire umuyobozi ati ko ugici wabonye ibyo wakoze nayo n'ibyo wavuze ubu rero nta kintu ukwiriye kuba wavuga ahangaha umusore atahubwo reka nisohokanire n'umukunzi wanjye ubundi bindi mu bisigaremo ariko nizere ko naramusanga aho ngaho ugiye guhita umwirukana umukobwa arakomeje ari inginga ariko biranga byose Directrice ati rwose nagira nkubwire ko uriya mugabo ni umugabo mwiza ateye neza rwose arakora ingingo zose ibyo wavugaga byose bigukozeho atereka mbanze ngo uhanire wa mukobwa we banza wirebe wumve ibigambo byose wahuraguye ese rebo uramusura umugore noneho ukagira umugabo akisanga yagiye mu kagare nka kuriya byagenda gute wajya umubwira ibigambo nk'ibyo wabwira guriya wamujugunya ese nibyo ngibyo bakwigishije mu ishuri kabaganga babigisha kwita ku bantu bose bagatanga kayi ko babishoboye nibyo wize wowe ese ubungubu urumva ariko none ugiye kuzafata umugabo wawe uzabona ugomba kwitonda ukicunga ugacunga n'umunwa wawe n'ubuzima bwawe ese ari bubu ugasezerana n'umugabo nongere mbigusubiriremo umugabo wakamugara kamera nka kuriya byagenda gute ese uzamusiga ugacararira ati nago nanjye mbizi arakomeza ati ni ukubera iki ni ukubera iki ufata umuntu ukamucisha bugufi ukamushyira ku butaka ukamubwira ibigambo byose ushaka wiyita umuntu ushinzwe kuba wagenda wita ku bantu cyane cyane abababaye warangiza ugafata umuntu nk'uri ukamubwira ibintu nk'ibyo ngibyo ati rwose ibi ngibi kubera isomo kandi bibere n'isomo abantu bose barebye kano ga filime buri muntu wese agomba kuba yakwitabwaho buri muntu wese agomba kuba yahabwa ubumuntu kandi nanone ugomba kuba wakwihanganira umukunzi wawe ikibazo cyose yaba afite apfa kuba afite urukundo nanone kandi burya ntugafate umuntu ngo umusuzugure atari wamuteje ikibazo cyangwa se ngo umuteshe agaciro kandi nawe ushobora kuba byakubaho icyo aravuga ati rwose ndabyumva ariko nanone nubwo uri kubyumva byarangiye ntacyo narenza ku ijambo ry'umuyobozi ubu ngubu tugenda rwose ufata ibaruwa yawe kwirukana uzabona wenda akaza ahandi umukobwa ari inginga ati mumbabarire rwose imodoka nayo yagiye bosi yagiye nuko yarize nuko yabuze akazi kubera ibigambo bye bibi Sara we nuko yiboneye umukunzi kandi abasha kumwihanganira afite ibibazo yajya no mu nyunga amenya ko burya ari muzima reka tukubwire uburyo uko byagenda kose icya mbere n'urukundo umuntu uko yameze kose apfa kuba yaguha urukundo ukeneye reka tukwibutsa ko kandi ngiye yaragira ubuzima TV umusobanuzi yaragira ubuzima legend niba utarakana subscribe wabikora nonaha bye bye naho utaha turabakunda cyane